da Olivier Nduhungirehe yabibwiye abari hano ejo Denis yadukoreye igikorwa gikomeye nk'abantu biganye nawe aradushaka nyuma y'imyaka myinshi twaratatanye ahuza abari hano mu Rwanda ahuza abari mu bihugu byo hanze aradushaka dushaka twese abakiriho aratubona araduhuza kubera ibihe bitoroshye igihugu cy'u Rwanda cyaciyemo cyane cyane abari barabaye inahangaha ndibaza ko hari benshi twari twaratinye kwegera hari benshi twari twaratinye kuvugisha ariko Denis yagize ubutwari abo bantu bose abahuriza hamwe ndibuka ko mu gutangira hari ubwo twacaga mu gikari tugahwihwisa tukagira impungenge ariko uko iminsi yashize izo mpungenge twagiye tuzishira hashize nk'imyaka nk'ibiri Denis yaratubwiye ati ngiye kurongora atwereka n'ifoto y'uwari fiance ibyo byose byahoraga mu rwenya hanyuma twemeza umugambi yuko abantu bose batinye gutaha bazaza mu bukwe bwa Denis umugambi turawunoza atangira kubabwira uburyo u Rwanda ari igihugu cyiza atangira kubabwira uburyo u Rwanda ari igihugu cy'amahoro kandi koko tukabona abantu bose barabyakira kandi koko nibaza ko ubwo bukwe iyo buza kuba bwari kuza abantu batandukanye ikintu rero nashimye muri Denis na bagenzi banjye n'uwo mutima utaruba n'uwo mutima ukunda abantu bose uwo mutima yagerageje kutubibamo kandi umutima ukunda ubuzima Denis yatwigishije gukunda ubuzima cyane kuryoherwa n'ubuzima kumva ko ubuzima ari bwiza uko circumstances zaza zimeze kose yahoraga ashaka kuduhuza inshuro nyinshi kugira ngo twishimane nawe ngira ngo mu byo twahoze tuvugaho tubabaye cyane n'ukuntu igikorwa cya nyuma atashoboye kukirangiza ariko nkaba nibaza ko hari icyo tumugomba nk'uko abakoranye nawe bavuga bati turamugomba iyo sinema itararangiye kandi ndibaza yuko abari hano bose mu rwibutso rwa Denis bakagombye gutera inkunga icyo gikorwa iyo sinema ikarangira ikaba igikorwa tuzajya tumwibukiraho ikindi tumwibukiraho cyane ni uburyo yateraga Denis yahoraga aduterera urwenya hashize nk'ibyumweru bibiri Denis atubwiye ko arwaye cyane ariko uko duhagaze hano ikitubabaza cyane ni uko nta muntu wigeze yemera ko Denis arwaye hari amagambo amwe n'amwe akoreshwa mu rungano ntabasubiriramo kuko mwese ntitungana yakoreshaga tubwira uburyo yumva amerewe tugaseka noneho tukagira ngo aratubeshya twumvaga ko ari blague ze zisanzwe gusa bamwe muri mwe twaranditse tuti Denis niba ari ibyo koko jya kwa muganga umubyeyi we yarabitubwiye aravuga ati Denis yavugaga ko arwaye amibe natwe tukamubwira tuti Denis amibe ntabwo zitera ibyo bimenyetso jya kwa muganga ariko mu by'ukuri ntabwo twumvaga ko arwaye kubera wa mutima wihangana wa mutima wo guhora avuga neza yagaragazaga ntabwo twigeze twumva yuko yaducika mu buryo butunguranye mu buryo Denis yaducitsemo barambwiye ngo mbabwire ko twagombaga kubonana muri iki cyumweru koko nibyo ntabwo twibazaga ko umuntu washyushyaga urugamba avuga ati duhure dusohoke twishime
yari umuntu twavuga warurimo agenda kwango kimbaraga ze yumvaga zirucika yakomezaga gushyiramo akanyabugabo ko kugira ngo akomeze ahuza abantu kandi ntabacemo igikuba ubwo rero nkumva ko ari umurage mwiza adusigiye umurage wo gusangira nk'uko benshi babivugaga watangiye kera cyane niba hari ahantu muzi bitaga kwa shimiti bajyaga bajya guca imbuto Denis yajyaga ajyayo yego nyine bakwepa ishuri abahungu bakwepaga ishuri bakajya guca izo mbuto ariko Denis yazizanaga mu mashati kandi yazigeza aho ngaho akazisangira n'abanyeshuri bose bajya gukubitwa Denis agakubitwa wenyine bajya gusangira abanyeshuri bose bagasangira uwo mutima mwiza rero adusigiye wo gusabana wo gukunda abantu wo kwihangana ngira ngo igihe tumwibuka twese tujye tubizirikana kandi tubikomeze nk'umurage adusigiye murakoze barakoze cyane abiganye n'umuvandimwe mwumvise amateka ibi byose bavandimwe babyeyi inshuti aya mateka n'ubu buhamya bw'ingeri zitandukanye ntitubwumve gusa ahubwo tugende dukuramo amasomo amasomo n'ijambo ry'Imana rivugaho ngo ujye ugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwizera kuko utizera atazabona Imana kubasha kubana n'abo bantu b'ingeri zose n'abari buze mu kanya ntabwo ari impano ihabwa buri muntu wese kuko mu buzima tubamo bwa buri munsi ndetse na experience dufite turabyemeranyaho yuko bufasha gukomatanya ingeri zigeze nko kuri eshanu cyangwa se esheshatu nk'uko Denis yabikoze ntabwo byoroshye rero Denis arabarizwa niwe n'uwakoraga business abantu bakoranaga nawe n'ibyo yakoraga harimo business nagira ngo nsabe uri buvuge mu izina ry'aba businessman bakoranaga na Denis babanaga na Denis yigire hino kugira ngo adufashe nawe kudusangiza amateka ya Denis muri domaine ya business niba ari hano hafi yatambuka nsaba kugira ngo ufite audio iriho ubutumwa bwa murumuna we uri hanze utabashije kugera ahangaha atambuke DJ egera ibyuma kugira ngo uze kumufasha twumve ubutumwa murumuna we yohereje ubwo wenda uhagarariye aba businessman niba ataritegura twaba twumvishe iyo audio hanyuma wenda akaza kuza nyuma Yeah.
Yesu yahinduye.